Mbere y'uko izi mbwa zikora akazi kagaragara nk'akatoroshye kandi kasaba ubwitonzi n'ubushishozi ikiremwa muntu, zibanza kubitozwa mu buryo Assistant Inspector of Police Michel Twagiramungu, ushinzwe amahugurwa muri Canine Brigade, akomeza asobanura. Hano tugira amoko agera muri abiri y'imbwa twigisha. Dufite imbwa tuba twibwagurije hano, tukagira n'izindi mbwa ziba zaje zigishijwe. Icyo dukora ari ukuzihuza n'umupolisi. Muri ibyo mbwa tuba dufite aha ngaha twibwagurije, iyo igeze ku mezi 3 dutangira kuyigisha. Guhera ku mezi 3 duhita dufata amezi 2 tukayigisha uburyo bwo kumvira no kubaha, aribyo twita obedience phase. Muri iyo obedience phase niho twigisha imbwa kumenyerana na shebuja uyikoresha, kumenyera amabwiriza yiha, ibyo bita command, no kuyimenyereza agapira, kuko nicyo gihembo ihembwa irimo isaka ibisasu cyangwa ibiyobyabwenge. Icyo cyiciro cya obedience iyo kirangiye, tujya mu kindi cyiciro gifata amezi 4, twigisha ya mbwa yari ikibwana, tukayigisha icyo dushaka yuko izadufasha. Niba ari ugusaka ibisasu, niba ari ugusaka ibiyobyabwenge, tuyibyigisha muri icyo gihe cy'amezi 4. Iyo ayo mezi 4 arangiye, dufata igihe nk'icy'amezi 2 tuyimenyereza kugira ngo turebe yuko izakora akazi neza. Tukagira izindi mbwa ziza zarigishijwe ari nkuru. Icyo twe tuba tugiye gukora ni ugufata ya mbwa yigishijwe, tukayihuza n'umupolisi wigishijwe mu ishuri ariko utaragira uburyo bwa pratique, tukamuhuza n'iyo mbwa agatangira kuyikoresha. Nibyo twita bonding phase. Nyuma yo gutozwa, imbwa zitangira akazi zatojwe ko gusaka no gutahura ibisasu n'ibiyobyabwenge cyangwa gukora ibindi, kandi zikabikora uko zabitojwe mu buryo butandukanye. Mu gisa n'umwitozo, hafashwe ibikapu, kimwe gishyirwamo ikiyobyabwenge, ibindi bishyirwamo intwaro, maze Assistant Inspector of Police Michel Twagiramungu asobanura uko izi mbwa zikora. Iyo imbwa isaka ibisasu, ibashije kubona igisasu, tuvuge niba yari isaka nk'ahantu, isaka nk'igikapu, isaka nk'imodoka, iyo ikibonye iricara. Yamara kwicara, uyikoresha, uriya dog handler, ahita yihemba ka gapira, ikagenda. Yamara kugenda, ubwo abashinzwe kuba bategura icyo gisasu bakaba bagikuraho. Izisaka ibiyobyabwenge zo zatojwe mu buryo bubiri butandukanye. Haribona ikiyobyabwenge igasharatura aho kiri, aho ikibonye. Icyo gihe uriyikoresha, umupolisi uyikoresha, ahita amenya yuko icyo aho isharatuye hari ikibazo, ubwo akagira uburyo ki akemuramo icyo kibazo. Izi mbwa zatojwe gutahura ibisasu, ibiyobyabwenge cyangwa zikaba zakora akandi kazi, zitabwaho mu buryo butandukanye cyane n'uko imbwa zisanzwe zitabwaho. Zigaburirwa neza mu buryo bwose bushoboka, dore ko ibyo zirya biva mu Bufaransa, kandi zifite abaganga kabuhariwe bazitaho amasaha 24 ku yandi. Iyo hagize irwara iravurwa, byaba na ngombwa igahabwa ibitaro. Inspector of Police Christine Mutuyimana ashinzwe ibikorwa by'ubuvuzi muri Canine Brigade. Ubundi mbere na mbere, ukoresha ya mbwa, umupolisi ukoresha ya mbwa, ariwe twita dog handler, niwe ugomba kumenya umunsi ku munsi uko imbwa yaramutse, uko yakoze. Yagira icyo abona cyahindutse kidasanzwe, akatubwira nk'abaganga. Ubwo natwe tukareba ya mbwa, tukayikurikirana dukurikije n'uko isanzwe izwi. Twabona hari ikibazo, igishobora guhita kivurwa ako kanya tukayivura igakira. Byaba kandi ari ibintu nanone ubona bigoye, dufata n'ibizami bya laboratwari. Dufite ikigo cy'ubushakashatsi cya Rubirizi, Rwanda Agriculture Board, iriya RAB mu Rubirizi murayizi. Ku bufatanye nabo tujyanayo ibizami, kuko nabo biri mu nshingano zabo ubuvuzi bw'amatungo, tukaba twareba niba iyo mbwa hari ikibazo ifite cy'uburwayi. Twamara kubona ibisubizo, ya mbwa tukayitaho. Iyo bibaye ngombwa nanone ko imbwa idahita ikira ako kanya bitewe na bya bizami, dufite ikindi kigo nanone ku bufatanye nacyo kiri Musanze, cyitwa New Vision Veterinary Hospital. Noneho ni ibitaro, turajyana naho bagafata ibindi bizami byisumbuye ku byafashwe. Byaba ngombwa ko habaho no gutanga ibitaro kuri ya mbwa, bya bitaro biratangwa. Yamara gukira tukaba twayigarura. Ubuyobozi bw'ishami rya polisi risakisha imbwa zatojwe buvuga ko kugeza ubu izo mbwa zimaze kugira uruhare mu gutahura ibiyobyabwenge bitandukanye, birimo n'ibikomeye cyane nka heroine n'ibindi. Kugeza ubu mu Rwanda ngo hari imbwa zisaka ibiyobyabwenge n'ibisasu gusa. Ubuyobozi bw'iri shami buvuga ko hari gahunda yo kuryagura, hakiyongeramo n'izindi mbwa zikora ibindi bikorwa birenze ibyo. Assistant Commissioner of Police Benoit Kayijuka ni umuyobozi wa Canine Brigade. Uyu munsi dufite izitahura ibisasu n'ibiyobyabwenge, ariko turateganya ko uko ubushobozi buziyongera tuzanatoza n'izindi zishobora kuba zatahura nk'imirambo igihe habaye ibiza, cyangwa se izifata abanyabyaha batandukanye. Ishami rya polisi rishinzwe gusaka hifashishijwe imbwa zatojwe ryatangiye gukorera mu Rwanda mu mwaka w'2000, ubwo Polisi y'u Rwanda yashingwaga. Ni ishami ryatangiye ngo ari rito kandi rikorera mu ishami rishinzwe iperereza, ariko ngo ubu ryamaze kwaguka, kandi n'ibikorwa byo kuryagura, by'umwihariko kongera umubare w'imbwa zitozwa, nabyo ngo birakomeje. Imbwa mumaje kwibonera no kwiyumvira umumaro wazo ni ahaziba. Zitabwaho mu buryo bwose bushoboka, yaba ku birebana no kuzivura ndetse no kuzitaho ku birebana no kuzigaburira. Zikora imirimo itandukanye irimo gutahura ibisasu ndetse no gutahura ibiyobyabwenge. Tito Dusabirema, Royal TV, i Kigali.